Utabishaka, utabishaka ko Kandi hari akazi ushaka ugira, hari akazi ugira uvuye muri Ushaka siporo, wandekura. hari undi mugore ukugaburira ufite. Ushaka wandekura amabere ya nyoko nakore. Ngo maki? Mabere Ngo ya maki? nyoko. Ngo maki? Urampa kandi reka nkubwire, hari abantu baba bashaka kujya muri RIB mu gitondo saa kane, ongera unkore. RIB se we urankora wayo urankora. Reka gukora. RIB sinengera abagabo Reka ngukore. babakubita abagore. RIB, uko ubizi, hari abagore bagira imbaraga. Si wowe impamvu mba gukubita nyine, nuko uba ubizi ko nta mbaraga agira. Wongere noneho nkwereke, wongere aho wahereye ngo ndagukubita. Erega nkujije n'akaboko kiwe, nta n'isoni afite. Ndavuze ngo fata bino bintu n'ibi bikomeye, fata se nyine, fata, fata. Kandi ufite ikibazo. Urarya ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe, ufite ikibazo mu mutwe. Ibyo uri gukora byose Urarya ntabwo urya. Ufite ikibazo Urarya mu mutwe. nturya. Kandi ufite ikibazo mu Urarya mutwe. ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe. Urarya ntabwo urya. Kandi reka nkubwire. Fata, fata. Kandi ufite ikibazo mu mutwe.